dusome ijambo ry'Imana. Ubw'igihe mfite mureke dusome ijambo ry'Imana. Dusoma mu gitabo cyo Kuva. Dusome ibice byaho bibiri. Soma umurongo waho wa 25. Hanyuma twumve icyo Imana ivuganiye natwe mu ijambo. Igitabo cyo Kuva niho dusoma, turasoma ibice byaho bibiri. Hanyuma dusoma umurongo waho wa 25. Twumve icyo Imana ivuganiye natwe mu ijambo. Tuhasanze ijambo rivuze ngo Imana ireba Abisiraheli imenya uko bameze cyane. Amen. Aravuze ngo Imana ireba Abisiraheli imenya uko bameze. Hanyuma twongereho ibice 14 by'icyo gitabo. Some umurongo waho wa 24. Mvuge bike muri byinshi kubw'igihe. Aravuze ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuriye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Amen. Bundi nge iyo nishimye ndarira, ndumva nafashwe no kurira, ariko nimo ndabwira Imana ngo ifashe. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyo nishimye ndangwa n'ibintu bibiri, ndarira hanyuma ngahita mbikirage, ngahita mbura n'ikintu mvuga. Ariko ndashimira Yesu rwiyemeza mirimo watsindiye isoko ryo kuturengera cyane. Haleluya, haleluya. Dawidi yaravuze ngo jyawe nibutse iminsi ya kera, aravuga ngo nkagira gutekereza, ngatekereza iby'imirimo y'intoki z'Imana, nkibuka ibintu Imana yakoze byose. Aravuga ngo nkuramburiye amaboko. Dawidi ntakiriho, Manuel ejo bundi yaratubwiye ati hari karitsiye ntari bunyuremo, ati karitsiye zicuruza imyenda y'impinja sinari buhagere. Haleluya. Manuel yaratubwiye ngo hari ahantu atari buce muri karitsiye icuruza imyenda y'impinja, ntiyari buhanyure kuko bari bumukaribishe bati karibu bakiriya. Ariko turashimira Yesu. Imana iri mu kazi, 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 Uwera ari mu kazi, Umwami ari mu kazi, Imana iri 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 mu kazi. Subwo hamwe mutangiye muncokoza kandi bampaye iminota mike, ariko haleluya. Bisanzwe ngira umunwa anumva navuga Yesu nkamuhera mu gitondo. Dufitanye amateka y'urugendo rurerure, dufitanye amateka y'ahantu navukiye, dufitanye amateka y'ukuntu nakuze, dufitanye amateka nshatse, dufitanye amateka mfite umugabo, dufitanye amateka ntaye, dufitanye amateka. Hari amateka dufitanye na Yesu, dufitanye amateka y'urugendo rurerure, dufitanye amateka yo gusoroma imboga zandamutikanye, dufitanye amateka yo kunywa igikoma biti byahishuwe, dufitanye amateka yo kurya ubugari bitashira umuteto, dufitanye amateka yo kugura byungura, dufitanye amateka. Dufitanye amateka, ariko ntago yigeze amemukira, niyo mpamvu ntazigera muvuga nabi. Iyo nteruye ndirimbira umukunzi wanjye numva nguwe neza, iyo nteruye ndirimbira umukunzi wanjye numva nguwe neza. Haleluya. Niwe shuti nyashuti, niwe utajya uhemuka, niwe rwiyemeza mirimo watsindiye isoko ryo kuturengera. Ariko
mugabo yaranterese nteretana imitoma myinshi aranyemeza arangije arambwira ngo mu buzima bwanjye wowe nkubuze napfa. none imyaka 7 n'amezi 5 irarangiye yagiye abera gusubiza amaso inyuma ngo yibuka ko subwo yarapfuye we rakidegembye. ariko turashimira Yesu ni wowe wenyine rwiyemezamirimo watsindiye isoko ryo kuturengera yasize icyubahiro mu ijuru abona ko kubana n'Imana atari ibintu byo kugundirwa aza muri iyi si y'imiruho bamucurangamo imisumari. ni wowe wenyine uzi gukunda abandi ni ukugerageza. yaravuze ngo mwese abantu barushye n'abaremerewe nimuze niwe uzi gukunda gusa abandi ni ukugerageza. yanyemeye nk'inshuti nzavuga hose izina rye. yarambwiye ngo ntituberanye n'ukuri pe urebe uko nguko ungana ariko ngo ntago tuberanye. ariko Yesu yanyemeye nk'inshuti ye nzavuga hose izina rye. yanyemeye nk'inshuti ye nzavuga hose. Haleluya. dufitanye amateka y'urugendo rurerure hashize ukwezi n'iminsi amenye ukomeze. amina. mwavuze ngo amina. dusomye ijambo rivuze ngo Imana ireba Abisiraheli. ndabitangirira he Yesu. terase kota ene shayinima shando desta eri basiri drome. yaraturengeye nibarekeraho. yaraturengeye nibarekeraho. Imwami Imana yaraturengeye nibarekeraho. Imana ishimwe yaraturengeye nibarekeraho. ndabivuga hose yaraturengeye nibarekeraho. umwami uzi gukunda yaraturengeye nibarekeraho. agira neza yaraturengeye nibarekeraho. yaraturengeye nibarekeraho. ndamuvuga hose yaraturengeye nibarekeraho. umwami w'abami yaraturengeye nibarekeraho. yaraturengeye nibarekeraho. n'umunyamaboko yaraturengeye nibarekeraho. tuzi aho yadukuye yaraturengeye nibarekeraho. Imana yaraturinze yaraturengeye nibarekeraho. tuzi aho yadukuye yaraturengeye nibarekeraho. nta kintu yigeze idutwara. Haleluya. twirukansweho n'imirindi y'inzovu. iyi mbaraga se nta kintu tubwiye. Haleluya. haleluya cyane. haleluya. dufitanye amateka ntabwo dutewe ubwoba n'ibihinda nka kagoma cyane. haleluya. menya idubu yaradusize bitonama y'intare ntabwo yigeze iduhagarika. ntabwo kumoka kw'imbwa wowe ari byo bidusubisha inyuma. ndakomeje mu rugendo rwanjye. Imana ihimbazwe. dufitanye amateka y'urugendo rurerure. n'ukwezi n'iminsi bishize ankuye kuri Byungura yo kwa Mukiga. ndaga ntera iperu mu gitondo. ababwira ati ni mu mpe Byungura.
kwigisha guhaha. Kubera igihe nicyo kikwereka karitsiye uhahiramo, kikakwereka n'uwo ukwiriye kugurira. Haleluya. Narindi ku bushobozi butapimisha ikiro cy'ibirayi wowe hagura byungura. Bimwe barunda byatangiye kuboraho ku mutwe, bitoki byakomeretseho n'ibyatangiye gushya, intoryi za byungura zatangiye gutukura, nyanya z'ikimene. Ariko turashimira Yesu. Haleluya. Undi afashe mikrofone agakomeza umwigisha. Ndumva nuzuye ibintu byinshi, ndumva iyi mikoro mfashe ntayirekura. Haleluya. Hari urugendo rurerure twagendanye na Yesu, ntabwo yigeze amemukira. Niwe shuti nyashuti, niwe utajya uhemuka. La Siriyago niwe wenyine. Ariko Imana ireba Abisirayeli imenya uko bameze. Hashize ukwezi n'iminsi mikeya amenya ukuntu umeze. Shobundi naragiye ngura intoryi, ndababwira nti nimumpe intoryi z'igihumbi. Bati ninde uzigutumye? Ntabwo twabaranganya ko byogosha niko tubisokoza. Igihe nicyo cyakibisobanura. Ese banze ingurizi z'umutuku nasanga batarunze nyinshi ngahita nta. Ubwo rero kumva napimishije z'igihumbi ni ibintu bitangaje, ariko ndashimira Yesu. Inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Bajyaga bavuga Yesu nkagira ngo wenda inama akabyankuru, ariko uko bamuvuze niko nanjye namubonye. Bajyaga bavuga Yesu nkagira ngo wenda inaya barokore, ariko uko bamuvuze niko nanjye namubonye. Yirukanye Abamediyani arabahondagura, abirukana arirukana, arongera umwami arabirukana, abirukana mu masafuriya, arabirukana mu mashuka, arabirukana mu masahani, arabirukana. Inkuru ni impamo, inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, inkuru ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Yirukanye Abamediyani arahondagura akadobo k'amakara, arabirukana. Inkuru ni impamo, inkuru ni impamo, n'ubundi ni impamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye. Bajyaga bavuga Yesu nkagira ngo wenda inaya barokore, ariko uko bamuvuze niko nanjye namubonye. Inkuru ni impamo, inkuru ni impamo,
dawidi aravuga ngo nibutse iminsi ya kera nkibuka ibintu imana yakoze ngatekereza imirimo y'intoki z'imana nkuramburiye amaboko ndashimira yesu wangize uku nguku. Hanyuma iminsi ya kera narwaye inzoka igihe kirekire ntazirwaye kubera igihe nababwiye ko mvukira ahantu turya umuceri kuri Noheli twongera tukarya umuceri Noheli yageze niho navutse. Hanyuma twaryamaga kuri matera Rwanda rwiri na Rwanda bishishwa by'ibishyimbo na Rwanda bikangaga naho ngaho Imana yankuye cyane. Haleluya. Hanyuma twateka umuceri kuri Noheli nkabona umuceri utangiye kubira hatangiye gukamamo amazi nkabona bari buncure kuko ntari nzi kurya ariko ngahita nibuka ubwenge ntiyani mama ninapfuye ntiyani kirandi ati igiki ngahita ndyama ntikijinga kiramfashe ngahita ndyama kuko nari nibutse ko umuntu urya wenyine bamuha ibiryo byinshi. Hanyuma rero nkasinzira nkajya ndeberamo gutya nabona bamaze kurya ntawe ikirandekuye ndumva mwanka ku biryo mbikora igihe kirekire mbikoze inshuro 5. Inshuro ya gatandatu mukuru wanjye aravuga ati hoya iyi nzoka ya konsera ntabwo ikunda umuceri nimuzajya muteka umuceri mujya mumwihorera. Mitangira gutyo imiti nanyweye y'inzoka ntarwaye inzoka bansoromeye imiti imiravumba barasoromeye ariko Yesu yabikoreye mu ntabwo njya ndwara inzoka ndashimira Yesu. Haleluya. Dusomye ijambo rivuze ngo Imana iraba Abisiraheli imenya uko bameze. Riravuze ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Bibiliya iravuze ngo akura inziga ku magara yabo ngo bituma kururuka ruhanije Abisiraheli. Haleluya cyane. Haleluya. Dufite gikurikirana turashimira Yesu wadukurikiranye yagukurikiranye uvuka baravuga ngo ntuzabaho ukambakamba bareba ugera ku rwego rwo kugenda ushatse bati ntazabyara aradukurikirana tubyara abahungu n'abakobwa. Ashimirwa Yesu rwiyemeza mirimo watsindiye isoko ryo kuturengera nakomerwa amashyi n'impundu muri aya matera. Hanyuma Abisiraheli bageze muri Egiputa basimvuza impamvu yuko bagiye bagezeyo ngo baba ubwoko bukomeye cyane. Bibiliya iravuze ngo umwami wa Egiputa arabatinya arangije ategeka abakoresha uburetwa arababwira ngo mubabarishe uburetwa mubabarisha Abisiraheli ubugingo bwabo n'imibiri gukora imirimo y'uburetwa iruhanije ejo bizatuma badatera imbere. Umugabo nataha ananiwe adataha yacitse umugongo hanyuma ntiyegera umugore izaba imwe mu ntwaro tuzaba tubashoboje yo gutuma batabyara. Ariko iyakaremye n'ikamena kandi inyamaswa zitagira imirizo Imana igize ikomera isazi. Imana ihimbazwa muri aya materaniro. Bibiliya iravuze ngo nyuma y'iyo mirimo y'uburetwa barushaho kugwira no gukwira buzura igihugu. Turi ku ijambo rivuga ngo dufite gikurikirana. Bibiliya iravuze ngo nuko umwami arabakurikirana Yesu rwiyemeza mirimo arabakurikirana. Mbibutse Satani yakuburiye hamwe agutegera ahandi. Mwami wa Egiputa abwira ababyasa babiri uwo bita Puwa n'uwo bita Shifura arababwira ngo nimuzajya mubona Abaheburayokazi bicaye ku gatebe babyariraho hakavuka umuhungu mujya mumuhotora hanyuma niho havuka umukobwa murekabeho. Bibiliya iravuze ngo nuko nyina wa Mose atwara inda mu gihe kimeze gutya hanyuma ku mukiranutsi w'Imana Imana iritambika. Haleluya. Kandi Imana iritambika ku mukiranutsi iritambika. Urabizi ko isoni zagiye zikomanga Imana ikitambika. Urabizi ko iyo urwaye yisha abandi Imana yaritambitse. Urabizi watwaye inda hanyuma abandi babyara bapfuye Imana iritambika. Niyongera komerwa amashyi n'impundu Yesu wadukurikiranye. Bibiliya iravuze ngo aba babyasa babiri Puwa na Shifura bubaha Imana ngo barareka abana baragwira babaho. Hanyuma umwami arababaza ngo ni iki gituma abana barushijeho kubaho. Baramubwira ngo mwami nyaguhora ku ngoma. Abaheburayokazi ntabwo bameze nk'Abanyegiputa. Aramubwira ngo bafite itandukanirizo. Aramubwira ngo bakomera ku Mana yabo. Aramubwira ngo aba ni abanyembaraga utari wabageraho usanga babyaye kare. Aramubwira ngo bakomeze umutsi. Aramubwira ngo ntibigera bakangwa nuko ihinduka ry'ibihe
iracyakomeje kubarokora, iyitambitse n'ubundi ikomeje kwitambika, bayigirira icyizere, nta na rimwe bajya bacogozwa n'icamugongo. Arababwira ngo babakomeje umutsi, abagabo babataye bakomeye ku Mana yabo, nta mwanya bafite wo gukura ibyinyo, ni abanyembaraga barakomeje urugendo, bafitiye Imana icyizere, bazi ahantu bavuye, bazi n'ahantu bagiye, barabizi ko nyiri igihugu tujyamo hari amategeko agenga iki gihugu, barabizi aho bavuye. Aramubwira ngo ni abanyembaraga, dolase kota shayinima, aramubwira ngo bakomeye ku Mana yabo, iyo utari wabageraho usanga babyaye kare. Imana ihimbazwe. Bibiliya iravuze ngo nyina wa Mose atwara inda mu gihe kimeze gutyo, hanyuma akajya asenga abwira Imana ngo muri iyi nda hazavukamo umukobwa. Ariko Yobu aravuze ngo niyo yonyine ikora icyo ishatse mu gihe ishatse. Aravuga ngo iyi twicaye imbere, iyi itanze amahoro nta muntu watera amahane cyane. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo nyina wa Mose agiye kubona abona abyaye umuhungu. Haleluya. Haleluya. Amuhisha amezi 3. Amuhisha amezi 3. Iravuze ngo ananiwe guhara amuhisha, amubahera akato. Turashimiye twicaye imbere, ntabwo igiruha, ntabwo igirambirwa, ntabwo iginanirwa, ntabwo yaryama kuko twashira. Itubereye amaso, iraturebera ku manywa na nijoro, ntabwo igisinzira. Bibiliya iravuze ngo ananiwe guhara amuhisha, amubahera akato. Turi ku ijambo rivuga ngo dufite gikurikirana. Haleluya. Amubahera akato, niko Bibiliya ivuze. Turashimira Imana itagicutsa, Imana iracyaduhetse. Pastor araturimbiye ngo ntago izaba duteza, aratubwiye ngo ntago azemera yuko izina ryayo ritukwa. Dufite gikurikirana. Turashimira Yesu wadukurikiranye, niwe wenyine rwiyemezamirimo, niwe watsindiye isoko ryo kuturengera, niwe nshuti itagihemuka. Birashoboka umubyeyi ko yakwibagirwa umwana wayibyariye ndetse ntanagirire impuhwe yonkeje, ariko ku Mana ntabwo bijya bishoboka. Igihe cyose ihora idufatiye iry'iburyo. Yaravuze ngo yemwe abana ateruriye mu nda z'abanyoko. Haleluya. Nkabaheka mukivuka, nkomeje kubaheka, imvi zizarinda ziba uruyenzi nkibahetse. Imana ishimwe ko itagicutsa. Haleluya kandi cyane. Haleluya. Bantu baraducukije, baraducutsa, ariko turashimira Imana ikiduhetse. Ikimenyetso cy'uko Imana iduhetse nuko waramutse uri amahoro udafite umuzamu. Imana ishimwe iracyaduhetse, dufite gikurikirana cyane. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo bafata uyu mwana bamushyira mu kato, bamujyana mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Ariko gikurikirana, arakomeza aramukurikirana. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Haleluya. Hanyuma mushiki we bakarenga hinguka, arabitarura ngo bamenye ikiri bumubeho. Bibiliya iravuze ngo nuko umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira. Imana imuteza icyokere, agira ubushyuhe budasanzwe, yumva amajwi abandi batari kumva, agira iyerekwa abandi badafite, ngagira icyokere, amanurwa no kwiyuhagira. Yumva ijwi rimubwira ngo uyu munsi niwagera muri pisine y'iwanyu umanuka ku nkombe y'uruzi. Dufite gikurikirana, dufite gikurikirana. Haleluya. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo nuko abashabe bagendagenda ku nkombe y'uruzi, babona kakato, bagapfunduye, babona mu umwana ararira, baramubabarira bati uyu ni umwana w'umuheburayo cyane. Haleluya. Imana yaratwimanye, Imana yaratwimanye. Imana yakoze iki? Imana yagize ite? Haleluya. Bibiliya iravuze ngo nuko
mushiki we abwira aba bakobwa aramubwira ati sinajya kukuzanira umuntu umukurerera wamubaheburayo kazi. Aramubwira ati genda umunsanire. Bibiri iravuze ngo aragenda asa na nyina wa Mose amuhereza umwana we aramurera amwosa amashereka y'abaheburayo. Cyane haleluya, cyane haleluya. Amashereka y'abaheburayo atandukanye nayo muri Egiputa. Haleluya. Mpamvu mubona abasore bemera bagasaza batarabafungura umukandara banywa y'amashereka y'abaheburayo niyo bose. Mpamvu mubona tudasohokera ku mazi wawe si uko tutabura umuntu dusohokana. nta muntu utazi gutereka amaso no gucurika ingohe, ariko twasa y'abaheburayo turabizi ko iwacu ari mu ijuru, turabizi ko abera tuzataha. Cyane haleluya, nanone haleluya. Ndashoje. Imana ibaha umugisha. Minota yanjye irashize, nzasaba umwanya munini kuko Mana turagushimiye. Uri umunyakuri mu ijambo ryose uvuze, uri ibyiringiro by'abizera. Tugushimiye ineza n'urukundo bitagira akagero, tugushimiye imbabazi zawe zijya zituma tudapfa ngo dushiraho. Turagushimiye uburyo wadukurikiranye, tugushimiye uburyo wakurikiranye iri teraniro, aba basore n'abakobwa ukabakurikirana ari impinja bakaba bageze uku nguku bangana. Turagushimiye n'uhimbazwe, turagushimiye wowe udushingiye igiti, turagushimiye wowe ukomeje kuduhagararaho. Izina ryawe nirihimbazwe. Turimo turavuga gukomera kwawe, reka tugushimire. Ni mu gihe umuntu ashimira uwamuhaye inka, undi agashimira uwamwambitse, undi agashimira uwamugaburiye. Turashimira Yesu witanze, wasize icyubahiro mu ijuru. Igitaramo gishyushye abamarayika baririmba, abandi bacuranga indirimbo z'agahozo, akaza muri iyi si y'imiruho bakamucurangamo imisumari. Dushimiye Imana yamwohereje, dushimiye umwuka wera wamukoresheje, dushimiye amaraso yaducunguje ariyo ajya twoza ibyaha tukabona kurama. Dushimiye urukundo Imana mu ijuru yatweretse, ari rwo rukomeje kudukurikirana, ari rwo rutwicaje ahangaha. Tugukomeye amashyi n'impundu, niwongere wamamare, niwongere wamamare mu izina rya Yesu, amen.